umuceri rero uburyo uhingwamo ni ibintu byinshi tutangira turima ugatera ukagira igihe cyo kubagara ikirare cya mbere ukabagara n'icyaka. Uyu ni Habarurema Firemo, ni umuhinzi w'umuceri mu gishanga cya Murundi muri Koperative Duterimbere Murundi. Aravuga ubundi buryo umuceri uhingwamo. Urabona uyu watangiye gutwita, ni ukuvuga ngo hagiye kuzamo amata, nurangiza ucurike unahisha. Rero ntabwo ibingibi bituma tubishakamo kugira ngo bitatwangiriza umuceri nidusarura bitazagenda. Iminsi 21 urabanza ukawushyira mu mazi ukamaramo iminsi 2. Yego. Noneho mu minsi 20 ukaba wateguye aho uzawinariza hatunganye. Ukamara iminsi 21. Umaze iminsi 21 urugemwe wemerewe kurutera. Urutera rwose rukazamuka, ni rwose rurazamuka neza. Ubundi ngo ubuhinzi bw'umuceri abenshi ntibabwumvaga, ariko kuri ubu ngo nuwaza bubavanamo ntibabyumva kimwe, aba barakomeza bavuga imyato. Nuko natangiye mpinga umuceri nari umuntu uhingira umufungo w'ibijumba. Ariko izisaha umuceri wanteje imbere, ntabwo nkihingira umufungo w'ibijumba. Niteje imbere naguzemo n'amasambu yo guhingamo igasozi, nguramo n'amatungo, naguzemo inkesha, nguramo n'ubutaka bwa miliyoni na 500. Umuceri wigisha abanyeshuri. Umuceri ni mwiza cyane, natwe duhuye n'ikibazo tujya kuri Koperative tugafata amafaranga tugakemuza ibibazo byose byo mu rugo, bikigisha abanyeshuri. Umuceri rwose mpara, umuceri ni mwiza, aha ni igihe kigera ndetse nabona kunabivuga. Ngenda mu ba mbere ubwo kongera gukorera amafaranga ya nyakabyizi, kubera ko gutunganyiriza umuceri mu gishanga birushya. Ubwo nahise ibyo kujya guhingira wa mufungo w'ijumba mbireka njya gutunganyiriza igishanga. Ubwo twabona amafaranga mu muceri tukizigama tugahahamo ibindi bintu twibikaho kugira ngo tubone uko dukurikirana wa muceri, kuko ni igihingwa kivuna cyane. Si iterambere ku buhinzi gusa, kuko mu na Koperative bayikesha byinshi. Bavuga bati kwibumbira hamwe bitera imbaraga. Umuceri ugatuma ntangira mituweli ku gihe, nta muntu uje kumbwira ngo igihe cya mituweli cyageze. Ngomba kumenya yuko mituweli y'umwaka yarangiye, hanyuma nkongera nkatanga indi kubera ko mbikesha igihingwa cy'umuceri. Kubera ko uko Koperative igenda itera imbere, niko igirira abanyamuryango umumaro. Nk'ubu mbere washoboraga guhinga bigasoza utabonye n'amafaranga yo gukoresha yagushiranye, ariko ubu Koperative ubwayo iduha amafaranga kuri buri munyamuryango 300,000 tuguriza, noneho twasarura tukayishyura. Ubwo rero urumva ko uko igenda itera imbere, niko n'umunyamuryango nawe agenda atera imbere. Nubwo Koperative Duterimbere Murundi yabanje kuyoborwa nabi bikadindiza iterambere ry'abanyamuryango, kuva mu mwaka 2018 ngo bikubise agashyi, ubu iterambere ku banyamuryango niwo mukandara, kuko ubu na Koperative yabashije gutangira ishoramari ry'amazu y'ubucuruzi. Mu byifuzo byacu aho tuvuye ni kure, ndetse hanavunanye naho tugeze niho sinava ngo niho heza cyane, ariko twifuza kujya bwo ni kure cyane. Ure dufite ingamba zo kugira ngo ukomeze turwane n'iterambere rya Koperative, turebe uko twavaho turi tukagira naho tugera. Twasanze hektari imwe ivaho toni 2, uyu munsi tugeze kuri toni 5.5 kuri hektari. Ubwo RSSB yatunganyije igishanga nyine nk'uko nabibabwiye, dufite ubuso bwa hektari 400, ariko tuza kugira imbogamizi y'amazi. Bari bateganyije gukora dame 2, basoza hakozwe dame imwe, tugira imbogamizi y'amazi dukoresha ubuso bwa hektari 300. Uyu munsi rero muri twebwe nk'uko tubibona dufite aho tugeze, dufite aho tuvuye, nubwo dufite aho twifuza kugera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murundi yasabye abahinzi gukoresha amahirwe igihugu kibaha, ndetse no gukurikiza amabwiriza y'ubuhinzi kugira ngo ubuhinzi bwabo bwikube, umusaruro wiyongere. Amahirwe arahari, uburyo bwo kubibona burahari. Ibyo turimo tubona uyu munsi ni bike cyane kugira ngo igihugu twifuze. Icyo twakangurira abanyarwanda ni ugukora cyane, gukora cyane. Urugero nka hariya naguhereza, wabonye ko ubona ko kuri hegitari barabona toni 6 n'ibice bitatu, kandi nibura turifuza toni 7 kuri hegitari. Ni ugukoresha neza inyongeramusaruro, tukarwanya ibyonnyi, tugahinga mu buryo bwose bushoboka ku buryo umusaruro tubona uyu munsi wikubakabye, tugahaza igihugu cyacu, tugasagura n'amasoko mpuzamahanga. Abahinzi b'umuceri bibumbiye muri Koperative Duterimbere Murundi, aba nabo baravuga bati twafashe iya mbere mu kwiteza imbere, yewe tunateza imbere igihugu cyacu.
bakaba barateye intambwe yo kwibakira amazu agiye atandukanye yewe andi bakagura muri rwa rwego rwo kugira ngo umuhinzi ajye abona ifumbire bitamugoye. BTN TV mu karere ka Kayonza mu murenge wa Murundi, Narimanira Nkunda Jean Paul.